jambo linavuga itufatanyije ntakagire gitandukanya ururimi rw'Abisirayeli umuhuza ubarateka kandi mu izina rya Yesu kwiruka imbaraga zose z'umwijima, imbaraga z'abanyamagambo, imbaraga z'abarozi, ikintu kizerera ihema ryabo, icyo tuzahambira mu isi no mu ijuru kizabahambire. Duhamagara urubyaro, duhamagara amazu, duhamagara kwaguka, duhamagara kubona, bazaragana urukiza, bazaragana kuzukuruze, abo bazaragana neza babo, kwirukana imbaraga z'abahira, kwirukana imbaraga z'abapfumu, kwirukana imbaraga z'abarozi, itufatanije abantu dutandukana, umunsi tuzamuyiremera, turahamagara imbaraga zawe, amaraso ya Yesu abakozi bawe, amaraso ya Yesu abahungu n'abakobwa, tubatuye mu byaro, akaba abayobozi n'abashumba, akaba n'abatambikareba, turareba mu byaro, turareba ubuyeho buzima, turareba ubukungu buzima, twirukana icyabatandukanya, twirukana inasi n'ubuzima, twirukana ibitavuga imana, duhambirije ibitavuga honora bikajina Yesu, tumikaya Yerusalemu yaso, duhamagara umuriro, duhamagara Mwuka Wera aze kuri Sifure, Mwuka Wera aze kuri Pasi, ayobore Imana, urugo rwabo rwakiriye mu rutare, ijoro batse kirakomera, zahabu ijana na makumyabiri na karindwi, zahabu Uwiteka yubatse, awusera, tuze Uwiteka abacira. Urakoze kubana natwe, tumukorera amashusho rikoze mu izina rya Yesu. Amen. Reka bahaguruke hano rero baraza gusinya mbere y'uko